izina ry'umwami wacu Yesu Kristo reka senge mwami imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo urera urera kandi urakiranuka izina ryawe rihabwa icyubahiro ngushimiye aka kanya keza umpaye ko kuvuga amagambo yawe umpa umugisha wo kuvuga neza nkuko wagenye ko mvuga uwo mugisha abanyumva bose mpande zose kugira ngo mwamire ijambo ribavane hantu hamwe ribageze ahandi twese dushobore kuva mu cyubahiro kimwe tujye mu kindi ubuntu n'umugisha n'icyubahiro n'urukundo rw'umwami imana bibane natwe twese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen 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 tujye gutangira tuvuga amagambo yo kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo turongera tusome muri Matayo muri Yohana 14 guhera ku Matayo 14 Yohana 14 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo waho wa kane haravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adahari mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi aho njya inzira murayizi nimwakira ijambo ry'Imana aho umwami Imana aho Yesu Kristo avuga ngo aza ari inzira turayizi cyangwa turamuzi aragiye kudutegurira azagaruka tujyane kandi ndashaka kubabwira ngo Yesu azagaruka atujyane Yesu azagaruka atwara itorero umunsi n'isaha tutazi Yesu azagaruka yagiye kudutegurira Yesu agereranywa nk'umukwe itorero rigereranywa nk'umugeni azagaruka atujyane ngo aho ari nako tuzabeyo aho azaba niko bimera niyo hari ugusezeranya aho umugeni ari n'umukwe niho aba aho umwe aryama niho undi aryama Yesu aho ari niho tuzaba yagiye kudutegurira amazu yagiye kudutegurira haleluya ibyiza azagaruka atwara itorero ndashaka kukubwira ngo ni igihe cyo kwitegura kugaruka k'umwami Yesu ni igihe cyo kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo ntituzi umunsi n'isaha azazira ariko itorero rirabizi kuko yaduhaye ibimenyetso amen yaratubwiye muri Matayo haleluya muri Matayo 24 guhera ku murongo waho wa 32 umva uko havuga ibi byanditswe ubyakire nk'aho wumva neza ko ari Imana ikubwira haravuga ngo murebere ku mutini niwo cyitegererezo ishami ryawo iyo ritoke ibibabi byaho bikamera mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi nuko namwe nimubona ibyo byose muzamenye yuko ari hafi ndetse ageze ku rugi ndababwira ukuri yuko ubu bwoko butazashiraho kugezaho ibyo byose bizasohorera ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntabwo azashira ariko uwo munsi n'icyo gihe nta wubizi naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana keretse data wenyine uwo uko iminsi ya Nowa yari iri niko kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba kuko nkuko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure bararyaga baranywaga bararongoraga barashyingiraga bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge ntibabimenya kugezaho umwuzure waziye ukabatwara bose niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima umwe azajyanwa undi asigare abagore babiri bazaba basya ku rusyo umwe azajyanwa undi asigare nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wacu azazaho ariko ibi
mubimenye iyaba nyirurugo ataramenye igicuku mujura azaziramwo yabaye maso ntiyamukundira gucukura inzu ye nuko namwe mwitegure kuko mu gihe mudatekereza ari cy'umwana w'umuntu azazira nuko namwe muwe maso kuko igihe mudatekereza ari cyo gihe umwana w'umuntu azazira ndashaka kubabwira ngo igihe tudatekereza igihe tutazi umunsi wose Yesu yaza Yesu naza muzajyana ibi byose ni ibimenyetso ngo igihe cyane wacyo cyari igitangaza bararyaga baranywaga bararongoraga barashingirwaga ngo bukeye Nowa yinjira mu bwato ntibanabimenye kugeza igihe umwuzure ubagoteye Nowa ahinjira mu bwato barasigara isi imarwa n'umwuzure icyo gihe iki gihe rero ni igihe cya Yesu ni igihe kigiye cyo kujya mu bwato bwacu ni Kristo Yesu naza azasanga umwiteguye igihe cya none ko byagenze none ni igihe cyo kwihana ni igihe cyo gukunda Imana ni igihe cyo kumaramaza urekure bya bindi byose bituma uremera haleluya reka nongere mvuge ku bantu biruka abantu biruka batumbira Diriya shimwe bari bubahe bati batumbira uriya mudari bari bwambare batumbira bya bihembo bari bubone bagafata urugendo rwo kwiruka bakirukanka bagenda bambaye utuntu tworoshye cyane agapira koroshye agakabutura koroshye niyo inyota yabishe niyo babiza ibyuya abantu bari kunzira bakabaha amazi ayimenaho agakomeza kihuta kuko atumbiriye cya gihembo atumbiriye wa mudari atumbiriye byashimwe ntabwo ibindi byose abiriho natwe rero dore Yesu nguriya umunsi wose azaza kuduhemba azaza avuge ati nimuveyo tubane azaza atwambika ikamba azaza aba yatoranyije twimane nawe ingoma haleluya tuzabane nawe azaza abera tubane nawe birashaka rero kwitegura twiyambura ikintu cyose twiyambura ibituremerera byose twiyambura ivutu ry'isi niko bibirivuga twiyambure haleluya twiyambura ibikubiza kwiruka nyavuga ngo icyaha kiraremera ntago wakigendana ntago wagendana ubusambanyi ngo bigukundire ntago wagendana ubujura ngo byemere ntago wagendana ibyaha ngo byemere ntago byagendana ubusinzi ngo byemere ntago kandi wowe uragira ngo birashoboka ntibibaho kandi dutumbiriye natwe haleluya umusaraba dutumbiriye Kristo dutumbiriye kwa kuzagaruka kwe naza azasanga umwiteguye naza azasanga uhari naza uzaburi muri mubera ngo nuko tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe haleluya ngo izijuru n'isi bizashira ariko ntabwo amagambo y'Imana azashira amen ni igihe cyo guca bugufi tukiyambura ibituremerera byose ibitubuza gushaka umwami Imana ibitubuza kuzategereza Yesu ereka umurimo w'itorero ni ugutegura umugeni umurimo w'itorero ni ukugira ngo Yesu naza tuzabane nawe umurimo w'itorero ni ukugira ngo naza ahamagara amazina mu gitabo cy'ubugingo tuzabemo uwo munsi hazazurwa bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi bazahurira mu ijuru n'abazaba bariho nzaba mpari nanjye sinzaburayo haleluya uwo munsi hazazurwa bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo nzaba mpari nanjye sinzaburayo haleluya
uwo munsi ukomeye utyo uwiteka arashaka kuzawubamwo naza hamagara amazina yo mu gitabo cy'ubugingo nawe izina ryawe rizabemwo naza haleluya babwira ati nimuve mu bane nanjye kuko nari haleluya nzimane nanjye ngoma nawe Yesu arashaka kuzabamwo amen Hallelujah. Arashaka kuzimana nige gituma tuma abantu. Nige gituma wumvise ijwi rikukubwira ngo ni gihe cyo kwihana, ni gihe cyo gukunda Imana, ni gihe cyo kurekura biriya bikurushya. Ibyo bintu rero ufite ikiza cy'umwuka wera akubwira ngo birekure. Ariko abandi bakaza akagwa ngo bitwaye ikize. Wikumva amajwi y'abantu, umvira iby'umwuka wera avuga. Iby'umwuka wera yanze birekure. Ibyo umwuka wera yanze birekure. Hari ijambo bajya bakoresha ariko ubwo ndumva mari buryumve. Iyo umuntu iyo inyana zawe ziba mu kiraro ziba ari inyana. Nukuri imbwa ishobora kuba iri yo muri urwo rugo ikabwagura ibibwana byayo muri cya kiraro cy'inyana. Ntago bitume imbwa abana yabyaye cyangwa yabwaguye bitwa yuko ari inyana. Iyo uri mu itorero ukaba mu itorero ukaba mu itorero ukahatinduka haba ariko uri umunyabyaha byo kundenga kamere uhora uri umunyabyaha ntabwo kuba mu itorero biguhindura. Ikiguhindura ni ikintu kwakira Kristo akaba mu buzima bwawe. Hindukira hindukira ejo utazava ngo narahabaye ko ariho nabaga. Hazavuga ngo singuzi niko bibiri ivuga ngo hazavuga ngo ntabwo nkuzi ngo bamwe bazamubwira ngo se ngo ko twa ngo oya azavuga ngo ntabwo akuzi. Kuba utinze mu rusengero ntabwo biguhindura umukristo. Kuba utinze uvuga iby'Imana ahubwo umva icyo ukora. Akira Yesu aho umukiza wawe uyu munsi urabarwaho gukiranuka. Akira Yesu hindukira. Akira Yesu ajye mu buzima bwawe. Akira Yesu akuyobore. Akira Yesu agendane nawe. Akira Yesu haleluya abe umutware w'ubuzima bwawe. Akira Yesu akugendesha. Akira Yesu abe uwawe. Yesu abane nawe araguhindura ubuwe kandi naza hamagara amazina mu gitabo cy'ubugingo uzumva izina ryawe. Haleluya tujye gusoma cyanditswe tujye gusengeramwo. Kiri mu byahishuwe 22 umurongo wa 12 kugeza ku wa 15 haravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Nda Alfa na Omega wa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamese ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera ku kuri cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjira muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa, abarozi, abasambanyi, abicanyi, abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikoresha. Nimwakire ijambo ry'Imana. Ndi Alfa na Omega, haleluya, itangiriro n'iherezo. Ngo ndaza vuba nzanye ingororano buri muntu wese azahembwe. Nimureke mbabwire, iyo uvuga ku bwami bw'Imana, iyo uvuga kugaruka kwa Kristo, azatwara abiteguye, abamese ibishura byabo kwegera rwa rurembo, abamese ibishura byabo babyojesha ya maraso y'umwana w'intama, abo ni bo Yesu azajyana. Azaza umunsi wose tutazi, ibimenyetso byerekana kuza kwe byose byageze, ibyose turabireba umunsi uwo ari wo wose kandi n'uwo munsi utagera. Nawe wenyine wagera kuri uwo munsi. Yesu naza muzajyana, naza nijoro muzajyana. Ko yavuze ngo abagabo babiri bazaba bari hamwe ngo umwe ajyane n'undi asigare, ngo abagore babiri bazaba basya umwe ajyane n'undi asigare. Haleluya, tuzaba turirimba bamwe bagenda abandi basigare
Kristo aragushaka, ni igihe cyo kumuhindukirira, ni igihe cyo kumukunda, ni igihe cyo kumushaka, ni igihe cyo kumumenya. Imana iduhaye umwanya, Imana iduhaye chance, Imana iduhaye amahirwe, ni igihe cyo gukunda Imana, ni igihe cyo kuyihindukirira, ukayibwira uti Imana ndaje, ndakwemereye, nyobora uko ushaka. Ndakwemereye shyira aho ushaka, ndakwemereye nyobora mwami, ndakwemereye unjyane aho ushaka hose, ndakwemereye haleluya unyobore mwami, ndakwemereye oh haleluya mvana mu gitabo cy'urupfu ngire mu cy'ubugingo, ndakwemereye mwami nyobora uko wagennye komba, ndakwemereye mwami nyobora, ndakwemereye ngendane nawe, ndakwemereye mbe umuyoboro w'ibyawe, ndakwemereye muri iyi minsi unkoreshe, ndakwemereye mwami, nemeye kurekura ibibi byose, nemeye gukora nk'uko ushaka, nemeye kubaho wangeneye komba, ndakwemereye. Nushaka kuyimba indirimbo ivuga ngo ndakwemereye mwami, nyobora nyigisha oh haleluya bana nanjye windeka ngirira neza, reka numve ubwiza bwawe mu buzima bwanjye, ngirira neza reka nongere kukumva. Dawudi yigeze kuvuga ati njyewe navukiye mu byaha, rero umurimo wanjye no gukiranirwa ariko wawe ni byiza, nyugesha zobu yawe kandi umbabarire, ntunkureho umwuka wawe wera. Iyo ni Zaburi 51, ngirira neza turakwemereye mwami tuyobore, turakwemereye mwami tuyobore, kugira ngo nuzu hamagara amazina mu gitabo cy'ubugingo tuzumve amazina yacu, nuzu uvuga ubwiza bwawe tuziyumve mwami, turakwemereye mwami, ni wowe tangiriro, ni wowe herezo, ni wowe alufa, ni wowe omega, turinda ibyaha n'ibisa nabyo, twemeye kugendana nawe, twogeshe amaraso yawe mwami, duhindure bashya, twemererwe mwami muri urya munsi natwe tuzabemo mwami, iyo mpanda yawe nivuga tuzayumve mwami, nawe uyu munsi twatungurwa n'urupfu tugendane nawe, turabyemeye mwami turakwemereye mwami, mwami Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, turakwemereye tuyobore, turakwemereye twigishe, turakwemereye dukosore, turakwemereye gendana natwe, turakwemereye duha umugisha wawe, turakwemereye dushyire mu bawe, turakwemereye dushyire mu mazina azahamagarwa mwami, turakwemereye ubwo imanda yawe izavuga natwe tuzabemo, turakwemereye nk'itorero mwami, twigishe kukuba, twemeze ibyiza mwami, tere kuri bibi, intego yacu yo kuba twarahindukiye no kugira ngo tugendane nawe, intego yacu ni ukugira ngo ubwiza bwawe bubane natwe, intego yacu ni uko haleluya nuza gutwara itorero tuzabamo, turagusabye bana natwe gendana natwe, twigishe kukubaha, twigishe kugukunda, abari baremereye mu byaha baha imbaraga zo kubirekura, maze mwami duhindukire tube itorero ryawe ryiza rigukunda kandi rigukorera. Mana nziza urakoze, izina ryawe rihabwa icyubahiro, sabiye mwami abakubaha bose kuzabashoboza kugira ngo wa munsi twese tuzabemo, itorero ryawe rizahabe mwami, tuzumva amazina mu gitabo cy'ubugingo, tuziyumvemo mwami, imiryango yacu izabemo, abanyarwanda bose bazabemo, abakubaha bose bazabemo, abagukorera ku manywa na nijoro bazabemo, itorero ryawe rizahabe oh haleluya, abatuyobora bazabemo. Mana urakoze, izina ryawe rihabwa icyubahiro, ushimwe kandi urakoze kudushyira muri abo uzahamagara mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen, haleluya, amen, amen.